twongeye kubaha ikaze abakurikiranye impamo media no wa mwanya tubagezaho amakuru yizewe inkuru zacukumbuwe kandi zifite umwimerere ni hano wajya uzisanga buri munsi wahageze ntugende dakoze subscribe share na comment kugira ngo ufashe n'abantu batari babasha kubona ino channel yacu kugira ngo bajye babana nawe mwakoze kuba ukoze ibyo twari tumaze kukubwira inkuru y'uno munsi twabateguriye iravuga ku nyamaswa muzi nk'ipusi injangwe bitewe n'agaco wakuriyemo uko iyo nyamaswa bayita injangwe cyangwa ipusi ni inyamaswa zikundwa n'abantu kandi nazo zigakunda kubana n'abantu kubera ko abantu benshi boroye iyo nyamaswa bakunda kuyiyegereza cyane bityo rero ikarushaho gukunda abantu babana nayo injangwe ni inyamaswa ntoya cyane ariko mu buryo budakabije ni inyamaswa ibasha kumva ku kigero kiri hejuru ku buryo ibasha kumva umutingito mbere y'ukuba mu gihe waba ugeze nk'ahantu mu birometero birenga bitanu uretse kuba ipusi yaba yumva umutingito ku rwego ruri hejuru cyane n'ibindi biremwa bifitanye umubano utari mwiza ibyumva mbereho igihe kirekire iyo birimo biza biyisatira ikaba yabasha guhunga urugero harimo nk'ingwe kuko ari inyamaswa bizirana cyane ibasha kuyumva ikiri kure ijya kugera aho yari iri ipusi yaramaze guhunga akandi kantu utaruzi ku njangwe cyangwa ipusi nuko ari inyamaswa idafite amababa ariko ibasha gusimbuka ahantu harehare cyane ikaba yagera hasi igakomeza urugendo rwayo nk'ibisanzwe nta kintu ibaye ipusi yaba yarasimbutse ahantu harehare cyane yabayeho yasimbutse metero zirenga 32 na santimetero 25 niba uhakana ko ipusi ishobora gusimbuka ahantu harehare cyane iki nicyo gihe ngo ubashe kuba wabyemera ko ari inyamaswa idafite amababa ishobora gusimbuka ahantu harehare twigeze kumva mu bitangazamakuru bitandukanye inzu yahiye muri Chicago aho tuzi nko muri Amerika mu gihe inzu yashyaga muri Chicago ipusi yakizaga ubuzima bwayo ubwo inzu yashyaga yasimbutse iva mu igorofa rya 5 igwa hasi kandi ihagaze nk'uko bigaragara ipusi ni inyamaswa idafite amababa ariko ibasha gusimbuka ahantu harehare cyane ntigira ikiba iyo imaze gusimbuka ikagwa hasi irongera igasa nk'iyidunda ikaba yasubira hejuru hafi mu cya kabiri kingana n'uburebure yari imaze gusimbuka ikongera igasubira hasi ituje noneho igahita ikomeza urugendo twarebaga cyangwa tukagaragarizwa ubudahangarwa ipusi ifite ariko kugeza ubu aho tugiye gusoreza reka tube twababwira ibintu bitari byiza ku ipusi iba ifite imbere muri yo cyangwa mu bwoya bwayo buriya bwoya bw'ipusi busangwa ku gice cy'umutwe
no ku gice cy'umurizo abantu benshi bakunda kuba babukoraho bayikora ku mutwe ku murizo bikaba byaba intandaro yo kuba ubwoya bwapfukira ku masahane mu ntebe mu buriri nyuma yaho bikazateza ibyago bikomeye byo kuba umuntu waba ubwo bwoya bumugiye mu kanwa cyangwa mu mazuru yarwara indwara tuzi nk'igituntu. Nifuzaga ko ikiganiro cyacu twagiranye uno munsi cyacumbikira aha. Nshimira buri muntu wese waba warakoze subscribe kugira ngo ajye abasha kubona ikiganiro buri munsi uko tugishyizeho. Tubibutsa gukora subscribe, share na comment kugira ngo na ba bantu batari babona ibi byiza tubagezaho bajye babasha kubibona namwe mubigezemo uruhare. Mukomeza kugira umunsi mwiza. Ndabakunda, mbahoza ku mutima. Yari David Remy, umuhungu wanyu ubakunda, ubahoza ku mutima, ubifuriza ibyiza n'imigisha.